Ibuke ukure ya foto y'ubuzima bw'ahashize. Kuri ifoto y'ubuzima bw'ahashize urebe Imana, uraza kubona Imana. Kuri ifoto y'ubuzima bw'ahashize uraza kubona imbaraga z'Imana zabanye nawe. Hari ahantu wagendanye n'Imana ubona ko Imana iri kumwe nawe. Hari ahantu amaboko y'abantu yakurekuye ariko ay'Imana arakwakira. Hari ahantu wageze urananirwa ariko Imana ivugana nawe ikintu gikomeye. Hari ahantu wageze wumva ucitse intege ariko wumva imbaraga inyuma, wumva ijwi ritari ry'umuntu, wumva ijwi rivugiye mu mutima vuga ngo wicike intege, komeza ugende, imbere ni heza. Hari ahantu wageze. Ngere ngo he ikaze nshuti bakunzi bakunda Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Ibihe byiza aho muherereye kandi tubabwira ngo mukomeze mukomere. Birashoboka kandi ko waba urwaye, birashoboka ko waba uri mu buzima utishimiye, birashoboka kandi ko waba utanezerewe, waraye nabi cyangwa wabyutse nabi, kuko mu buzima nabwo bijya bibaho. Ariko ibyo nkubwira byose ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima. Niko isi yubatse, isi irahindagurika, isi uko yiriwe none siko yirirwa ejo. Turi muri cya kiganiro nturi wenyine. Ngira tugushimire kuko wahisemo no gukora subscribe, ndetse udufasha kandi guhumuriza abandi, ari abananiwe, ari abacitse intege. Ihumure ry'Imana rihoreho ku buzima bwawe ndetse no kubw'abandi badukurikira. Ndashaka kuvuga kuki nkunda kuvuga kutari wenyine. Ntukwiriye kandi kuba wenyine kugira ngo uve muri icyo gikombe cy'ishidikanyamana, kugira ngo ujye ahantu Imana ishaka kuba ukwiriye kuba. Hagarara kigabo, komera, hari imbaraga zigukomeje. Garurira Imana icyizere kuko Imana iracyashoboye, iracyafite imbaraga. Hari igihe kimwe umuntu umwe wenda nitumubona azabitubwira neza, ni umugabo bita Yakobo muri Bibiliya. Ni umugabo wababaye kandi wagize amateka akomeye. Ubuzima bwe bwageze ahantu nawe bwanga. Mu gitondo kimwe ari guhunga, ahunga uwashakaga kumwica, arimo ahunga yirukanka, yaje kugenda ibirometero byinshi. Agera ahantu arananirwa, bumwiriraho ari wenyine. Ariko ntiyari yamenye ko mu ijuru hari Imana yamukurikiye, hari Imana iri inyuma ye, hari Imana iri imbere ye, hari Imana iri kugenda imureba. Weho iyo uri muri ubwo buzima, hari igihe utekereza yuko uri wenyine, ugatekereza ko nta Mana ihari, wareba inyuma n'ibumoso n'imbere hose ukabona ntayihari. Ariko ndagira ngo nkubwire, ntabwo uri wenyine. Hari imbaraga ziri hafi yawe, hari ijisho riri kugukurikirana, hari amaboko ari kugushyigikira utazi, hari uburyo ugiye kubona Imana. Ngo agiye ananiwe, agera ahantu araryama ibitotsi by'umunaniro, aryama ibitotsi byo kuruha, aryama ibitotsi byatakaje icyizere. Hari ibitotsi umuntu asinzira byatakaje icyizere. Hari indirimbo umuntu aririmba zatakaje icyizere. Hari uburyo n'umuntu arya ariko akarya nk'uwatakaje icyizere. Ngo aryamye yisegura ibuye ahantu yari ari. Muri gihe yari yiseguye ibuye, agira ikintu bita inzozi. Ngo agiye kubona urwego ruri imbere ye, abona abamarayika bamanuka, abona abandi bazamuka, arabona. Hanyuma ngo nyuma y'aho ngaho abonye abo bantu, yumva ijwi ritandukanye n'irindi jwi yigeze yumva, riramubwira ngo Yakobo, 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 Yakobo mwana wanjye. Haleluya. Yakobo mwana wanjye, ndagira ngo mvugane nawe. Ndi Imana ya so Isaka, ndi Imana ya Aburahamu, ndi Imana ikuzi, ndi Imana igusobanukiwe. Ndagira ngo nkubwire ngo nturi wenyine, ndi kumwe nawe. Sinzagusiga, sinzaguhana ntarakora ibintu nkubwiye. Ayo magambo Yakobo arayumva, ayo magambo yinjira amatwi ya Yakobo. Amaze kwinjira mwayo matwi ya Yakobo ahita yikubita, arapfukama
aravuga ati ntabwo nari nzi ko aha hantu Imana yandebaga, ntabwo nari nzi ko Imana ihari, ntabwo nari nzi ko Imana nyihasanga. Aravuga ngo aho hantu ahita hashinga ibuye, ashinga ibuye aho hantu. Amaze kuhashinga ibuye aravuga ngo mwami, ndi mu buzima bubi, ariko nuramuka ungiriye neza ukangarura aha hantu, nzahakubakira inzu. Ahashyira ibuye ry'urwibutso ngo atazahibagirwa. Ndagira ngo umbabarire ufate ibuye ry'urwibutso, wibuke ukurure ya foto y'ubuzima bw'ahashize, kuri ifoto y'ubuzima bw'ahashize urebe Imana, uraza kubona Imana. Kuri ifoto y'ubuzima bw'ahashize uraza kubona imbaraga z'Imana zabanye nawe. Hari ahantu wagendanye n'Imana ubona ko Imana iri kumwe nawe. Hari ahantu amaboko y'abantu yakurekuye ariko ay'Imana arakwakira. Hari ahantu wageze urananirwa ariko Imana ivugana nawe ikintu gikomeye. Hari ahantu wageze wumva ucitse intege ariko wumva imbaraga inyuma, wumva ijwi ritari iry'umuntu, wumva ijwi rivugiye mu mutima rivuga ngo wicike intege, komeza ugende, imbere ni heza. Hari ahantu wageze wibaza ikiri bukurikira ikindi, amarira yatembaga ku matama, amarira yabungaga mu maso, inzira z'amahirwe zasaga n'izifunze, inzira zo kubaho nazo zari zarangiye. Ariko Imana ivuga ikintu gikomeye ku buzima bwawe, iravuga ngo sinzagusiga. Muri izo situwasiyo, muri urwo ruhererekane, muri ibyo bibazo, aho utabasha kubona uko uvuga, aho utabasha kubona uko ureba, aho utabona uko bigenda, Imana ikora ikintu gikomeye. Imana ikora ikintu kidasanzwe. Imana ihindura ibintu, Imana ihindura ibintu, Imana ihindura ibintu, Imana irakora, Imana iravuga. Niki gituma Imana ishaka kubana nawe mu buryo budasanzwe? Yakobo ngo abona Imana, yumva Imana. Hari igihe Imana ivuga ikavuga ahantu utatekerezaga ko yari buvugire. Hari igihe umuntu aba anyotewe kumva ijambo rimubwira ngo biracyashoboka. Yakobo araryama, arabyuka, ariko ashima Imana, aravuga ngo ntabwo wigeze untererana, ntiwandetse, ndagushimiye, ntabwo wanyirengagije, ndagushimiye, wambereye Imana. Muri cya gihe cy'umugoroba, muri cya gitondo, muri kagahe, wambereye Imana. Ubuzima bwarageze, arakomeza aragenda, ajya kwa nyirarume bitaga Labani, umugabo utaramubereye ifura. Nawe ufite abantu batakubereye ifura, ufite abantu bataguhiriye, ufite abantu batakubereye umugisha. Ajyayo aramukorera, amukorera imyaka igera hafi muri 21, amwima igihembo yamukoreraga. Yakobo amara iyo myaka akora ariko adahembwa, baramuriganya ibihembo. Igihe cyo guhembwa cyagera akongera agahera kuri zero. Ubuzima bwawe bushobora kuba buri mu rusobe rurenze uko urutekereza. Ubuzima bwawe bushobora kuba buri ahantu bumeze nk'aho bwaguteretse mu kajagari udatekereza. Uri muri izo nzira zisa n'iziguteye ubwoba, uri muri uwo mubabaro, uri kwibaza ngo niki. Yakobo avuga ibintu birenze uko twavuga. Yari ari mu gahinda gakomeye, ariko
niyo mpamvu nakubwiye ngo nturi wenyine, hari Imana iri iruhande rwawe. Nturi wenyine, hari imbaraga zikwegereye. Nturi wenyine, hari Imana izanye ubutware. Nturi wenyine, dotara zimande fode kitirayi zibo. Ntabwo uri wenyine, hari uhagaze iruhande rwawe, hari marayika uri iruhande rwawe. Nta mwanya wo gutsindwa uhari, nta mwanya wo kunanirwa uhari. Hari ikintu Imana ije gukora, hari uburyo Imana ije kukwambika ikarinda isoni zawe. Amaze iyo myaka ari aho, yagize ikibazo gikomeye, ariko rya jisho ryamukurikiranaga uko yakoraga ryarandikaga. Hari Imana yakurikiranye ibyawe, ibirimo ntabwo ari bya bintu, ibirimo iyo ibyicaye mirimo irabikora. Nibyo utekereza ko byaheze, hari Imana iri kubiburana. Nibyo utekereza ko bitazagaruka, hari Imana iri kubizana. Hari ibintu Imana irimo igenda icyura. Iyo myaka yabaye Yakobo, yamubereye Yakobo, imubera mibi, ni imyaka yakwita izina. Umunsi umwe arimo agenda, yageze ahantu bamubaza amazina ye, bamubaza n'imyaka amaze. Kubera agahinda kari kamwuzuye umutima, aravuga ngo wimbaza imyaka. Aravuga ngo imyaka yanjye y'uruzerero ni imyaka 40. Ntabwo yibukaga imyaka yabayeho, ntabwo yibukaga imyaka y'uburyohe, ntabwo yibukaga imyaka yo gushima, ntabwo yibukaga imyaka yaba yaramubereye myiza. Ahubwo yaravuze ngo ni imyaka yaravuze ngo ni imyaka y'uruzerero. Birashoboka kandi ko ubuzima nawe wabayemo utabona uburyo uvuga ngo uyu mwaka ukayita imyaka imeze nk'ipfabusa. Ariko ndagira ngo uhereye none ugiye kubaho imyaka wishimiye, imyaka ikuryoheye, imyaka yo kurata, imyaka yo kubwira abantu, kwabwira ati rero ndagira ngo mbabwire ko hari umwaka ndiho, kandi uwo mwaka ni umwaka Imana impaye. Haleluya! Ni umwaka ugiye kubonamo Imana. Yakobo ari aho ngaho, igihe kimwe aryamye yumva inzozi cyangwa se abona inzozi, arerekwa, yumva ijwi rivugana nawe riramubwira ngo Yakobo byuka. Arabyuka aricara, irongera iramubwira ati rega ndi Imana ya so, ndagira ngo nkubwire ko igihe cyageze cyo kugira ngo uve mu gisuzuguriro. Imana irakora operasiyo ikuvana mu gisuzuguriro mazemo imyaka myinshi. Imana ije kuburana ibyawe byatakaye. Iramubwira ngo zindukana abagore bawe, zindukana abana bawe, zindukana inama, zindukana ibyo wakoreye. Njyewe ndi Uwiteka, niryo zina ryanjye, nje kuguha icyo wakoreye. Iragenda isanga Labani aho yarari, iramubwira ati Labani, cyaba ikintu kinini cyangwa igito, ntugomba kugira icyo utwara Yakobo. Igihe cyageze, hari ubwami bugiye kukuvugira, hari Imana igiye kukuvuganira, hari Imana ihagurutse, hari Imana ije gukangara ibyari byiteguye kugusakuriza. Hari Imana ije kuvugana nawe mu buryo bw'umwihariko, hari Imana ije gukomeza wowe utari ukomeye. Yakobo arazinduka, ajyana n'abana, ajyana n'ibikoresho, ariko Labani bimwanga mu nda. Aravuga ati ntabwo biriya bintu abijyana, ntabwo biriya bintu abinyaka,
ntabwo biriya bintu ari bumpeze ngo abijyane. Yo shuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ko hari ibyo ugiye kwakira, hari ibyo ugiye gufata, hari ibyo ugiye kubona. Umuririmbyi yaravuze ngo intwari y'umwami ntiyita ku by'isi, ngo niko ijya imera kugira ngo ibone kunesha. Imbaraga zose zikutera agahinda zikakugira wenyine. Iyo Yakobo yabaga ari mu nama, yabaga yicaye yigunze, atekereza ati rya jwi twavuganaga ryagiye he, atekereza ati ya Mana nakoreye yaranditse, atekereza ati niki nakora. Ariko mu ijuru hari Imana. Muririmbyi yararimbye ngo Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera mu bibazo byacu, Imana iturebera mu ibanga rya kure, Imana iturebera aho tutareba, aho utatekereza ko wabona, Imana irahareba. Imana ikurebere ahantu utarebaga, Imana ikurebere. Robinivo zimandre stance de contrebo rapifo sayada stos ezere de sham. Manuriye ubuzima bwawe, Imana ikuvanye mu gikombe cyo kuba wenyine, Imana ikuvanye mu kaga kari gatsikamiye ubuzima bwawe, Imana ije kuburana ibyawe byaheze, Imana ije kuburana agaciro kawe, Imana ije kugarura ibyawe byari byaratakaye. Hari ibintu ugiye kwakira, hari ibintu ugiye gufata. Izerane nanjye wakire dosiri bine, kuko hari ibintu Imana igiye gukora. Wari uri mu mwuka ukunaniza, wari uri mu bihe bikunanije bikwambuye agaciro, ariko dore agaciro kawe, ariko dore inzira zawe ziraharuye, ariko ugiye kubona Imana mu buryo budasanzwe, ugiye kubona gukomera, ugiye kubona imbaraga, ugiye kubona amavuta adasanzwe. Imana igutegurira ibyomozo byomora umutima wawe. Hari inkuru ije mu matwi yanjye, hari amakuru ngufitiye. Nturi wenyine, uri kumwe n'Imana. Nturi wenyine, hari imbaraga zikuri inyuma. Uko niko yabwiye umugaragu wayo, iramubwira ngo ntabwo muri mwenyine, turi kumwe. N'Abisirayeli baragiye bakajya bagira ngo ni bonyine, ariko Imana yari ihari, yari iri muri ya nkingi y'igicu imwe yabagendaga imbere, yari hahandi. Niyo impamvu bigaragara ko utari wenyine, bari hahandi, bari harya. Imana yari iri harya, Imana yarakoraga, niyo yonyine yatanze amazi ku gitare. Ibuka ahantu Imana yaguhereye amazi, ibuka ahantu Imana yaguhereye ibyo kurya, ibuka ahantu Imana yakugobotse ugeze ahantu byanze. Ibuke ntabwo uri wenyine. Rya jisho, kwa kuboko, hahandi yindi yakurindiye hariya ugeze mu mpatanwa, niyo iri gukora n'ubirimo irakora. Niyo n'ubiri gukora. Rabine folia za de trust skidirayo. Jehova Sham, Jehova Shalom. Riwaya zede pore for girtans deyon. Hariho ikintu Imana ikoze ku mutima wawe. Ndabona marayika arimo guhanagura, ndabona marayika hari ibintu ari kukuvanaho, ndabona marayika akoze ikintu kidasanzwe ku buzima bwawe, ndabona marayika aje aho uri. Hari amarira yawe aje guhanagura, aguhinduye mushya, agusubije ubuzima. Agaciro wari warataye ugiye kugasubizwa. Wagendanaga isoni mu mayira, wagendanaga ibimwaro,
ariko marayika araguhanaguye ibimwaro byawe byari biri imbere yawe. Akira imbaraga zidasanzwe, akira amavuta adasanzwe, akira ubutabazi budasanzwe. Yakobo aragaruka, ageze ku mugezi bita Yaboke, ahakiranira na marayika. Marayika aramubwira ngo izina wazanye ntabwo warisubiranayo, hari izina ufite umaranye igihe udakwiriye kugumana, udakwiriye kuba waba ugifite. Ni izina ugiye guhanagurwaho, ni izina ugiye kwamburwa, ni izina rigiye kugenda, ni izina rigomba kukuvaho kugira ngo wakire amateka mashyashya. Marayika aramaza ngo wowe dukirane urinde, ndekura. Undi aramubwira ati sinkurekura, ndekura ngende. Ariko Yakobo arakomeza arakirana, arakomeza arakurura. Marayika aramubwira ngo ndekura, undi nawe ati sinkurekura. Nizihe mpamvu zituma utandekura? Ntabwo nkurekura utampaye umugisha. Undi aramubwira turakenera umugisha uri nkande. Ati jyewe nitwa Yakobo, ni izina ryambereye ribi, ni izina ryambereye inyatsi, ni izina ryagiye rikurura ibyanjye, ni izina ryambereye igisebo, ni izina. Marayika aramubwira ngo ntabwo naguha umugisha ugifite izina rikamura umugisha. Hari izina rikamura umugisha, hari izina ririganya umugisha, hari izina. Aramubwira ngo izina wari ufite urarikuweho, akira izina rishya witwa, kandi ugiye kujya witwa Isirayeli. Bisobanura umuragwa, bisobanura umuragwa w'ubugingo, umuragwa w'ubwami. Ubaye Isirayeli, Imana iraguhinduye, ugiye ku bwoko bukomeye. Imana ihinduye imibereho yawe. Hari izina wageneraga ry'uko uri icike, hari izina wageneraga ry'uko uri umukene, hari izina wagendanaga ry'uko ntacyo ushoboye, ry'uko unaniwe. Uyu munsi Imana ihinduye izina ryawe, iguhaye izina ry'imbaraga, iguhaye izina ribasha, iguhaye izina rifite ubushobozi, iguhaye izina ridasubirwaho. Akira izina rishya, kuko Imana ihinduye izina ryawe. Ndagira ngo nkushimire wowe wahisemo kandi ukunda ibiganiro byacu. Imbaraga z'Imana nizibane nawe, umwuka wera nagenderere ku buzima bwawe. Urakoze kuko uhisemo kubana natwe. Mana ndagushimiye kugira neza bugacya bukira. Imbaraga zawe nizibane nabera, imbaraga zawe nizibane n'uyu wari udukurikiye. Turongeye kandi turanezerewe muri uyu mwanya. Turavuze ngo izina ryawe niryubahwe. Uyu muntu umugirire neza, ibyo byanyazwe byongere bigaruke. Garura ibyishimo bye, garura amahoro ye, garura umunezero we, garura amahirwe ye, kandi yakire gukomera. Haleluya. Imbaraga zawe nizikora ibintu bikomeye. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Izina ryawe niyakire ubuntu, niyakire imbaraga, niyakire gukomera, mu izina rya Yesu. Amen. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera